Ese bwiza yimutse mu karumu ni bugesera ahubwo aho nabyita kandi ikibazo niba bahuye yavuze ko azagara abahanzi batibugesera yego bwiza akaba atagaragaye yego bamwe bati ni wafotoraga bwiza se eh ati wasangaze telefone ari gufotora bwiza se ubu no mufotografe wajya gufotorira ira repora watarimo uri arafata n'agasarifu avuga ati nange nari imari hagati yago amakuru avuga yuko ashobora kuba yarahamagawe ariko mu guhamagarwa we akarenza ikintu kitwa price ati muramanga akenyeri karabakangana gute se kuri umupaparazi nta muhanze wari watera imboni w'umunyamahanga uzaza kunsinzi ni pi onika suye ngushimo gukurikira ikiganiro cyacu ni kuri Maisha Entertainment mwabonye ni Muhira Johnson ni promoter the bandman the one donley eh promoter w'ambere mu gihugu cy'u Rwanda kabisa mwabonye imbere yanyu yiteretse avuga ati kamba kwitubwira kamba ikiganiro cya fresh cyakasa mutwe muhira wasama bro whatsapp onika yasawa ikuye whatsapp zikwa isawa mbaruka bafunga yasawa ikuye man saka no kaburo man katakaye nyine ndavuga ikuye ko munari ya gisirikare isase ngushirishye bamwe na muzeye ni brand nyine nubundi akandi nanye ndumuseka ega nanye ndi munare muzozi muziyobowe n'inare ngo uragatare gato oya ndinda ari nago anyira gatare gato kandi narabonye ko nanare hari nare yoboye izindi ubwo nanye ni muri za nare ziyobewe eh yego okay muhe uyu munsi wagenze ute umunsi w'amatora watoreye uyu munsi natoye abona ko nubundi natoye nanye nko ngomba gutora yange bajavuga ngo ibyo watoye nubundi biba biri ku mutima wawe gutora nyine gutora kwawe niki nibanga niwe watoye nyine nayo aba ari ibanga ariko natoye neza kandi nziza ko nazarugereka igikumwe wagishyize ahantu hakwiye kujya yego wamfuraho uyu munsi w'amatora muri make udushya wabonye twa uranze like mu tere dutandukanye mu ntara zitandukanye nshira kumenya ngo ubanze n'abanyarwanda batabikurikije ubanze yereka uti ahangaha byagenze gutya hano byaremeze gutya isura yawo yari hagazite mbakire kumenya nge kuntu byagenze kuva mu gitondo nuko uko byagaragaye nuko abantu bitabidigiye kwako niba baravuze ko gahunda yo gutora igomba gutangira ku isaha bavuze saa 11 saa 12 gutora byari saa moya ndakeka ni saa 12 saa 12 ikarangira saa 9 ikarangira saa 9 z'amanywa gutora byagenze neza kandi ikintu nishimira nuko na busumbane bwaje cyangwa se na kuba witwa ngo ngurinde cyangwa se ngushinzwe iki ngo ubangamira abantu cyangwa se ubangamira umurongo wi cyangwa se ubangamira icyumba cy'itora ubwo nuko twatoye mu mucyo kandi byose byagenze ikintu nakunze mu makuru cyane se mu bintu rya mbona ku mbuga nkoranyambaga nuko na president wa republika ubwe nawe yaje agiye gute atonda umurongo nk'abandi nk'umuntu ugomba gutora ikindi nuko nabonye n'umuhungu we ayani Kagame nawe yatoye nk'uko nawe ugomba gutora kandi nawe atambaye impuzankano cyangwa se atambaye umwenda w'akazi ibyo byose ni ibintu byaranze yuko amatora yagenze neza kandi ni ibintu bigaragaza yuko mu Rwanda dufite demokarasi dufite n'ubuyobozi bwiza kandi butagendera nyine kuba uri icyo ari cyo cyangwa se uri cyo witwaje muri rusange tariki 14 cyangwa se 4 Nyakanga 2024 Perezida wa Repubulika y'Igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yasuye ubutera Knowless Clement Neringabo Platini abajyana mu rwuri rwe abagabira inka bivuze iki ku ibara abahanzi ba Kina Music batuye mu karere ka Bugesera ari bagiye bona Tom Close biriya bintu bivuze ikintu gikomeye cyane kubera yuko ngo ujya gutera ngo ubere ngo arabwibanza ariko cyagaragaye nuko Knowless nkuko yabivuze mu magambo cyangwa se muri speech yatanze aravuga ati wacu turatarama turifuza ko nawe uzaza tukagira ute tugataramana mu gitaramo cy'iwacu yego ndetse perezida nawe amwiseza amubwira yuko
bagomba agomba kuzasura kandi bagataramana nyeka kuri rajoro ryawe imbyiza byinshi kandi yabaye ijoro nakwita ka rijoro ry'agaciro cyangwa se ijoro ry'ibigwi banavuga nimo namagabo menshi kwera ko nimba president of republic ashora guhura nebo nkiriya irimo kwa ku mashusho mwabo cyangwa se mashusho yagiye asakazwa ku mugabo n'abanyambaga hagaragayemo za familia ya Tom Cruise hagaragayemo familia ya Clema hazamo Platini hazamo Platini we namugora afite uko byagenze turabizi hazamo Neri Ngabo ndetse hazamo nabandi inshuti zabo za hafi ariko bo muri Rebo harimo na Medisa nayo twamubonye yego urumva ko ni ibintu bishobora kuba byageze neza kandi ntabwo umunsi wapfuye ubusa nk'uko Kame yavuze ati akantu twe twarakabonye kandi twe turagaba kandi yanabagabije yego ku gaciro Knowless afite mu gutumirwa mu buryo buri financiel bw'amafaranga haba hari ikiyongiyo bitewe n'uko president yamugabiye birashoboka cyane kubera ko Knowless buriya yagaragaje icyo nakwita ngo ni urwego rwe bidasurwa cyangwa se ushobora kusanga nejo cyangwa ejo bundi ushobora gusanga yahawe ni yahawe wenda na posti runaka mu bintu runaka wenda bya leta kubera ko Knowless ni umugore ushobora kuhagarara imbere akavuga nk'uko yabigaragaje ni umugore uzi ikintu cyitwa ngo kirazira n'indangagaciro z'inyarwanda zose arabizi kandi nyeka ko kari akantu yakoze konyine kamufungura inzira zo kubona uyu munsi ashobora no kwiyamamariza no kuba umudepite nubwo neza ko yabikora ariko akaba yatorwa nk'uko Samu yabikoze yego hari abavuze bati byatangijwe na DC Clema bati ese bwiza yimutse mu karumu ni Bugesera ahubwo aho nabyita kari ikibazo niba bahuye yavuze ko azagara abahanzi bati Bugesera yego bwiza akaba atagaragaye yego sinzi ntabwo najya kubikontaho cyane wenda ngo mvuge ngo byatewe n'icyangwa se byagenze bite ariko wenda kubona batagaragaye muri iriya kuru sinzi ntabwo najya kubyitaho dushaka gusanga wenda nazi uburyo bumwe cyangwa ubundi ariko nawe ushaka gusanga ashaka gufata umwanya kongera akanagaruka ariko akamusura bamwe bati niwe wafotoraga bwiza se ati wasanga uze telefone ari gufotora bwiza se ubona umufotografe wajya gufotorera iriya repora watarimo uri yarafata n'agasarifu akavuga ati nanjye nari imari yego bivuze ko ngaho nta tikuri irimo uko abanya bavuga bati bwizageze gusaba collaboration utera Knowless arayimwima abandi bakavuga bati umuhanzi utifuriza abagenzi be ko bazamuka bati wasanga ari beef yatumye ari bwiza atagaragara hariya oya ibyo byo kwibona collabo no ndabizi ko Clema bya nanjye ngo Clema butera abizi ko yahaye igihe kinini yaje avuga yuko yari nasabye nuza Sheebah Karungi akayimwima ayo namakuru yagiye avugwa ngo bikarangira ngo Sheebah amaze kugafata no kumurusha ayo namakuru yagiye avuga kuba kina myizi cyangwa se na butera Knowless yakwima kurabo bwiza nta ndumva ko nagikuba cyacitse kwa ko uyu munsi bwiza urwego agezeho nyeka ko rushimishe niba uyu munsi ashaka ko afite indirimbo ya nuza yo kuba yarayoboye campaign yose kwa ko ahantu hose bwiza cyangwa se ahantu hagiye habera ziriya kuri kwiyamamaza bwiza yarahari irano urugero rwiza rukugaragariza ko umuhanzi ashoboye kandi agize ute afite indirimbo ikunzwe kandi cyangwa se izaserukira izindi zose muri campaign reka nisubirira inyuma bati mwanga mwemera mwajya mwagira hari uwimwe amahirwe yo gukora muri campaign kandi yarasohoye indirimbo ivuga iti bimvugire ntago bazi ibyabaye ab'i Kigali nako wazi byabaye ariko uyu munsi nane ni nanane ariko uyu munsi bayibitangaza ubona inyarwaye inosa ikintu cyabayeho ni menshi kugeza kugira ngo nze kuza gukiriyaringa hari ibintu abantu batamenye cyangwa se hari ibintu abahanze mu Rwanda batamenye muri kugira ngo nce n'umucyo cyangwa se ngire amakuru wenda mamenera cyangwa se mabwire uko umuryango cyangwa se umunyamuryango wa FPR ashobora kuba yakora mu buryo umwe cyangwa ubundi uyu munsi kuba ushobora kuba waza muri campaign cyangwa se kugira ngo wamamaze umukandida mu ishyaka rya FPR inkotanyi nivuze yuko uba ufite izina rirenze ry'abandi kubera ko hari umunyamuryango afatwa nk'undi nawe wabangana nta muntu uruta undi ikintu cyabaye cyangwa se cyagarutswe n'uko kuba yago yarifashe cyangwa se akaba atarahamajwe mu karere k'iwabo ubwo ndavuga ajya Gatare yego nagaruka kuba ko yagatakoze indirimbo yamamaza cyangwa se wenda ivuga neza wenda iryo shyaka ahubwo
dizimini communication nicyo kintu cyabayeho. Kubera ko amakuru mfite avuga yuko ashora kuba yarahamagawe. Yego. Yego. Ariko mu guhamagarwa hakazamo kakantu kabanze nyarwanda. Bajya bavuga ngo niba umuntu amaze guhamagarwa we namaze kumva details ukuntu byose bimeze cyangwa se ukuntu byose zigabona ukuntu iteye we akabaza ngo murama angahe ukabaza muri RPF ngo murama angahe se ibyo ni ibintu byabayeho ushaka kuba nyine ni ibintu na makuru numvise kandi hariya bafite ubushobozi cyangwa se uburenganzira bwo kureba kuri lineup y'abantu bose ashobora kuba barakoze indirimbo z'iki bakavuga ati tugiye gukora muri buno buryo cyangwa se turagiye kubarimbisha muri buryo tukavuga ati nibura abanzi batatu babanza bahagarariwe n'uyu bazaririmba Musanze aba bandi bahagarariwe n'uyu bazaririmba Musanze aba bandi bahagarariwe n'uyu bazaririmba Musanze none se ubwo mbwiza ukuri niba yagwa yakora indirimbo na Kivumba gakora indirimbo ni gute yagatari guhamagarwa mu karere ko bakanazi neza ko yashobora kuba akomoka kuri gace kandi nyeka ko nakuntu baba batazi yagwa ntabwo byashoboka bivuze ko abayeho discommunication hagati ya yago amakuru avuga yuko ashobora kuba yarahamagawe ariko mu guhamagarwa we akarenza ikintu cyitwa price muramanga kanyerekera bakangana gute nabo bakamwimakuru mubwira ngo ese koko kwako bari yabo bagushyira kuri waiting babwira ngo turaje tukubwire ukaburi kuri waiting yego ariko nyeka ko uriya muryango n'umuryango mwiza n'umuryango uzi kuri konesa buri muntu wari wewe sava akagera kuri buri gikorwa wakoze buri gikorwa wakoze kandi nyeka yuko umwanzi wose wagiye kuririmba mu hariya na price yari afite y'igiciro agomba guhabwa ndakubwiza ukuri ariko nk'iki nk'agashimwe cyangwa se byaniyo bavuga ngo ni umuti w'ikaramu ubwo ntabwo wabura ariya shyaka ntabwo ni imfura pe ntabwo ryaba ridatanga ikaramu ni imfura pe hari icyo ibyo rero nibyo byavuzwe no kuri The Ben hari bavuze ngo ese ngo The Ben nk'uko atakoze iki cyangwa se ngo kora iki kuko reka nkwe nk'urugero kagaragara muri video y'indirimbo reka nkwe nk'urugero kugira ngo reka kuri muryango udafite ikintu na kimwe ubugamiyeho bwiza ajya gukorera indirimbo ogera niba arafashe amafaranga akishyura Bruce Melody yari amafaranga ye niba ari video yakozwe itari mbi ni nziza rwose akishyura video kwa kira video niba uramutse ushyizemo gaciro wabona kira video ihenze ushyira abakorografu bayirimo bose ufata bari abantu bose video vixen bose barimo ubishyure akayikora for nothing na kinavanye mu muryango ahubwo ari ugiye kwisakrifya ahubwo kugira ngo agire ute ateringa bumba itugu iki ishyango cyangwa se umuryango uyu munsi ni gute batari kumweza ibiraka byo kugira ngo atembere u Rwanda rwose kandi yari sacrifice kugira ngo agire ute akore indirimbo y'umuryango ntibishoboka uyu munsi hari ikindi kintu abantu bagiye bashingiraho bakavuga ngo ndavuga no kwitangazamo kuguri rusange niba kano kanya ari umunyamaguru ushobora kuba utaragiye gukavaringa yitwaje yuko ngo afite ashobora kuba afite ngo wenda ngo platform we nayemenya uko sindi no muwahamagara nuko no muryango byo yine kuba ufata iya mbere ukahagera ukemera ko uri umunyamuryango kandi ugomba gukora ugomba kumuvura n'icyo gukora uri umukora na bushake byo ni ikintu kigaragaza yuko ibyo ugiye gukora ugiye kubikora ubushake rero nk'ishimwe cyangwa se nk'aka motivation cyangwa se ako ni kabura kubera ko niba kagama avuga ati akantu twarakabonye kandi turagaba ni gute ahereza inka neri ingabo adashobora guhereza wenda ibihumbi wenda 500 wenda urugero indera reka dufate umunyamakuru ni urugero navuze uwo ari we ni gute ashobora ko yahereza amafaranga bwiza wakoze wafashe indirimbo agashora miliyoni zirenga eshanu ni urugero akaba atayafata ngo yahe amafaranga akanayafata akayereza na Kivumbi wakoze indirimbo ni ikikwereka yuko uyu muryango ukora neza umuryango ari umuryango w'igihugu kandi umuryango ugendera kuri demokarasi muri rusange niyo mpamvu rero icyaga twamaze kuribona ufite ibikorwa kandi urakora ntabwo uvugira ku magambo abantu benshi bagarutse kuri Yago ndetse na The Ben birengagiza Ngabo Medard media amaze kujya muri kuvuga na kito ko tuzi neza ko ashobora kuza kunsi niyo makuru mfite
ashaka kuzenda hagiye tugiye gusebura insinzi akitakoye ntari bi uko dufite kandi ndirimbo y'ibihe byose yego amakuru avuga yuko ashaka kuza ku nsinzi atuje gusebura insinzi yego ni bivugwa nyuma y'ibi ngi byose byabaye ku matora reka tugaruka no ku buryo bw'imipangire lineup uko abahanzi bagiye bitabira Musanze Rutsiro Gatenga Bumbogo za Gicumbi za Gakenke imipangire y'abahanzi kuri wowe wayibonye ute bwari mu buryo bwiza cyangwa rutwona twagenze nayo mu mipangire y'abahanzi na buryo bwari buryo kwa ko abahanzi bose ari abaranganaga kandi cyari gihari nuko umuhanzi wose wagejeje gukora indirimbo kwa ko na Christopher wabonye ko yakoze indirimbo nyuma ariko uyu munsi nawe yagiye mu bantu bagomba kugira ute gu performinga rero abahanzi bose baranganaga uwakoze indirimbo kandi ikaba yagaragaye kandi ukaba uri umunyamuryango wese yahawe umwanya kugira ngo performing yego kandi byagenze neza rero ubwo utaribonye ntago yakoze cyangwa se ubwo utaribonye nuwazenye ka kantu kitwa ngo igicirangahe muramangahe kandi byo iyo defo abahanze abanyarwanda baragira waba undarakubwira ngo mbere yuko umvugisha amafaranga ufite kumeza nangahe yego urugasanga bari abakora ko bakora ko bafite abahanzi bose baba bafite ubwo bavuga ati uyu muntu koko n'urwego rwe urabanza kwabona amafaranga zo kumwishyura ariko nagari mwa kugira ngo bawose bakubwire ngo tugiye kukugura ino nagari konse nago turi muri BK Arena ya man yego niba mvu byabahe gutyo abataribonye muzi bamvu yabyo namwe murabizi nago ngiye kubivugira hano nago nje kugira ngo mbabwize ukuri ariko ibyabaye byarabaye kandi ubutahubwo mu myaka 5 iri imbere muzabikosore mumenye yuko unari umuryango w'abanyarwanda ari umuryango ukora ari ukufite ubushake kandi hakabona kwipanga akazi uwitwa Ankostin yamaze gusohora mu kanya ndirimbo insinzi Dani Vumbi nawe nuko nguko The Ben na Marina na Ivan muziki basoranye na Maya Yohana ya insinzi na Bruce Melody barimo baravuga ngo yitwa Celebrate araza kwisubiramo ayigira insinzi urabona uko 2017 byagenze tubyina twatoye twatsinze ari ihe ndirimbo iraza kudukoma mu kanya amasaha nimugoroba igakubita igihugu cyose kikara kimenye umuturage bwera mvura Nyamasheke Burera Rubavu Nyagatare ndetse n'ikibungo wese akabyina reka ibyo ntabwo navuga ko na zose ntabwo ndazumva ahubwo abanyarwanda nziza ko bafite amatwi yo kumva ibyo bintu byose reka tubiharira abanyarwanda baze kubyumva natwe tubyumve turaza kumenya indirimbo iraza kuba yakwirukana uwo mwanya ariko niba Bruce Melody ashaka kuba agiye gusura iyo ndirimbo ni umuhanga mu kuririmba twese turabizi yego ari The Ben ni umuhanga mu kuririmba twese turabizi ahubwo reka bose tubagerere mu cyiciro kimwe tuvuge ngo mwese mwari mwakura indirimbo z'umunyamuryango mwese muri iki muri abanyamuryango ahubwo izo ndirimbo tuzaryoherwa nazo muri rusange tugiye kuvuga ngo urakanga wararenze ngo no ngo n'imbinga iki ubwo indirimbo zose ni ziki ni zivuga ibyiza nyakuba byose yatugejejeho cyangwa se Paul Kagame yatugejejeho ahubwo reka tuzitega amatwi tuzazumve ahubwo tumanye ngo izi ndirimbo zimeze gute cyangwa se ziryoheye amatwi koko ubwo bose tuzishimane nabo ku munsi w'iki w'insinzi ese kuri umupaparazi nta muhanzi wari watera imboni w'umunyamahanga uzaza ku nsinzi birashoboka yuko uyu munsi niba uwitwa Asake ashobora kuzaza i Kigali nubwo amategeko ataragaragaza cyangwa se ataramenyekana Asake ashobora kuza i Kigali muri icyo gihe cy'insinzi yego birashoboka na makuru ni yagera iyo bamaze gutangaza amanota nubwo babye insinzi ariko mukurahira sibwo biba byose ra mukurahira eh akenshi kwa kurumva ko bamaze gutangaza insinzi ko uwatsinze hazo guselebura ariko akabona mu mwanya kugira ngo president wa republika wenda agire ute abona ni niki n'abaturage cyangwa se kuri wa munsi wo kwiziza nyine uwo munsi w'insinzi nyirizina kwa kurabizi ko bitangazwa nishoro umunsi abantu bakishima ariko akabona umunsi president ahure niki n'abaturage imbona nkubone ariko harakabona ibajije umuturage uri mu karere ka Burera yego uzajya gutora abadepite ku munsi wejo yego tugugira akabona Jean Ndari ko wundi waje ahetse umwana akabona uyu wanyu azavinya kandi akuhe ko cyangwa kuduha bamucyara dufite smart sinzi icyo akazakanga byo byose ari mu foto oya mashaka byo bizaba birumvikana zo ariho FPL wenda akaza pera akaza za ayandi simbangu iki amashaka sinjya nyamenya za PSD ayo ngayo wenda zabibona bane ko ari FPL azatora ndavuga kubigenga reka rero ikintu giye n'ikintu cyo cyangwa yadushyireho umucyo
Wahatse tukazatora aho bikwiye. Nyine oya, ntacyo utari kumva. Hari ama hari abakandida abadepite kuba bamashaka abarumvikana. Yego. Hari n'abandi badepite abadepite ku mwana w'urubyiruko abadepite bahagarariye abagore. Nkabo ngaho umuturage udakoresha smartphone. Ejo azamenya atora nde. Azajya areba isura avuga twana gasore ni sawa. Ariko arabona batorera ku isura. Nitubizi se. Ukarubaye ngo uyu mugabo ni mwiza uyu. Inuko savuga zabwa. Ariko utazi iki amateka ye. Yego. Ariko ngiye mu bantu ushaka kwenda kwa kunyigurisha platform cyane. Aho niwashije kubona harimo nkuri ya mugabo ufite ishuri ry'inuza ry'urubavu. Naramubonye kandi ubishye ndafite afite IQ nziza afite ibitekerezo byiza bimeze neza harimo uri ya Samuzubi comedy nawe afite ibitekerezo byiza hakazamo nuri ya mugore w'umwarimu nawe numvije afite ibitekerezo byiza hakazamo na wa mutipe ari umutipe murasta nawe nabonye sinzi uko yitwa kandi atere niwe yaremewe abadepite nzi ni babiri njye naba niyemeye uzatoraho bikwiye nuko niho nzapfa gutora ndebe uko bigenda ako n'undi kwa député ni ahandi sigomba ko tuhavuga so muhi hari amakuru numvise aho wiswa tariki 14 z'ukwezi kwa nyakanga nibwo uwitwa Rizi yagomba gutanga gatanya cyangwa agabwa gatanya bye mu buryo bweruye we na Platini ngo Rizi yango yaje kuza kubyanga amakuru yazi nago yabyanga kwa kitegeko n'uyu munsi ryamaze gusobanuka urumva amategeko avuga yuko cyangwa se umugore n'umugabo iyo babanye mu gihe kingana n'imyaka 5 aribwo bagomba kuba bagabana ibyo batunze ariko uyu munsi nta gihe kingana n'imyaka 2 bari babanye barabuse so rero itegeko ryamaze gukemura impaka n'uyu munsi uriya mugore Olivier nago yaza mu rukiko ngo aburane ibyo kuba yahabwa iki umutoza uvuga nk'umuntu ukanda akanyenyeri ugiye ukanda akanyenyeri Jewe, na muri ukangandira. Genda shimira boss wa service Jean, mwire Jason promoter ngushimire. Mibutsa ndo kuri cyangwa kuri mansion entertainment ko nitwa P Onika Suez niksi hambaga. Kataroka tabuga ari insoro sashimwe fundasho project pize. Sombrero, yo boy, yo dano.